ni ugukizwa nabi. Gukizwa nabi bitera umwaku. Ndashaka kubwira abantu ngo gukizwa nabi bitera umwaku. Wiruhiriza iki kuvuga ngo urakorera Imana kandi ukorera inda yawe? Wiruhiriza iki nk'ubwo? Nagira ngo mbwira abantu ngo Imana iratuzi kandi bizasubirwamo. Aya mahirwe uhawe nanjye mpawe, ndashaka kukubwira ngo urabikora ikakwihorera. Tugiye kubwira Imana, Imana iguha imbaraga z'ubutsinzi. Ndabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, mwebwe bakurikiranye mama Charlene official, aho mukurikirana ijambo ry'Imana n'ibindi biganiro bitandukanye. Nizere ko mukomeye kandi muguwe neza, umwami akomeje kubarinda no kubagirira neza. Turabakunda n'Imana irabakunda, niyo mpamvu tubazirikana hanyuma tukaza tugafatanya ijambo ry'Imana. Imana irabakunda niyo mpamvu iba yampaye byinshi byo kubabwira. Tugiye kureba muri Zaburi ya 50 murongo wa 16, ariko umunyabyaha iramubaza iti wiruhiriza iki kuvuga amategeko yanjye ugashyira isezerano ryanjye mu kanwa kawe? Ubwo uri inyanga guhanwa ukirenza amagambo yanjye, uko ubonye umujura wishimira kubana nawe, kandi ufatana n'abasambanyi. Ushyira ibibi mu kanwa kawe, ururimi rwawe rukarema uburiganya, wicara uvuga nabi mwene so ubeshyera mwene nyoko. Ibyo urabikora nka kwihorera ukibwira yuko mpwanye nawe rwose, ariko nzaguhana mbishyira imbere yawe uko bikurikirana. Ariko aho nashakaga naha havuga ngo ariko umunyabyaha Imana iramubaza iti wiruhiriza iki kuvuga amategeko yanjye ugashyira isezerano ryanjye mu kanwa kawe? Ndashaka kubwira abantu ko gukizwa nabi, nimba hari ikintu nabonye cy'umutwaro cy'umuzigo kiremerera ku muntu, ni ugukizwa nabi. Gukizwa nabi bitera umwaku. Ndashaka kubwira abantu ngo gukizwa nabi bitera umwaku, kandi gukizwa nabi biravuna, ndetse gukizwa nabi bigira ingaruka zikomeye. Ijambo ry'Imana, ijambo ridakosorwa, ijambo ry'ukuri, ijambo ryanditswe n'abantu bahumekewemo n'umwuka w'Imana, riratubwira ngo ariko Imana ni Imana, si mama Charlene. Imana irabaza umunyabyaha ngo wiruhiriza iki? Wiruhiriza iki? Kuki wirushya? Reka nkubwire, kwirushya ni ugukora ikintu utazakuramo inyungu. Burya ni ukwirushya. Nta muntu ushobora kujya mu murima ngo ahinge azi ko atazeza ngo asarure. Umuntu ajya guhinga kuko azi neza ko bizera agasarura, akarya akanagurisha bikamugirira umumaro. Umuntu azi yuko azahinga ntasarure ntago yaba akigiye guhinga. Niko kwirushya rero. Nta muntu wajya gucuruza atazi ko azunguka, azi neza ko atazunguka, ntiyagira imvune zo kujya kurangura no gucuruza. Umuntu acuruza kuko azi ko azunguka. Nta muntu ushobora gutwita azi ko atazabyara. Umuntu azi yuko azatwita, agatwita, agahurwa, akavunika, akababara, agahangayika, agatwarira, akaruka, agaciragura, ariko azi ko amezi 9 azashira ntabyare, ntago yazongera gutwita. Ikintu cyose muri ubu buzima dukora ni ikintu kigomba kuvamo inyungu. N'umwanya umuntu agomba kuwuta mu bintu bifite inyungu. Ibintu utanga ubiba ukanasarura, ugatanga imbaraga, ukarara amajoro, ukavunika mu buryo bukomeye kuko uzi neza ko uzasarura. Ariko umva ijambo ry'Imana ukuntu ritubwiye. Imana iravuze ngo ariko Imana irabaza umunyabyaha ngo wiruhiriza iki? Wiruhiriza iki gushyira amategeko y'Imana mu kanwa kawe? Wiruhiriza iki gushyira isezerano ry'Imana mu mutima wawe? Wiruhiriza iki? Ikintu kiva mu mumaro w'uko twasenze Imana nuko iyo dusenze Imana iratwumva, kandi iyo tuyibwiye ngo twarakijijwe irabigenzura. Niyo turi gukorera Imana irabimenya ko ariko ari iyo turi gukorera. Iyo turi gukorera abantu nabwo irabigenzura ikamenya kubitandukanya. Niyo turimo kwikorera byose ni Imana ibizi, niyo ari abantu dukorera byose irabizi. Ese wiruhiriza iki kuvuga kuri gukorera Imana kandi uri kwikorera? Wiruhiriza iki kuvuga ngo uri umukozi w'Imana kandi
kandi ukorera abantu? Wiruhiriza iki kuvuga ngo urakorera Imana kandi ukorera inda yawe? Wiruhiriza iki nk'ubwo? Kare kose se iyo ujya gushaka ubundi bucuruzi ugatera imbere hari icyo byari kugutwara? Wiruhiriza iki ushyira isezerano mu kanwa k'Imana? Wiruhiriza iki? Wiruhiriza iki? Uzi imvune ziba mu kuririmba? Wiruhiriza iki? Uzi imvune ziba mu kuririmba ariko? Uzi imvune ziba muri repetition? Uzi imvune zo gutanga umusanzu wa korari? Uzi iyo bari kuguhagama, bari kuguhagata, bari kukubwira ngo barashaka umusanzu wa korari ukagira ngo ni na mituweli nibura ngo uzajye kwivuza? Uzi imvune mutanga utabasha kuvuga impamvu? Kuki wasibye ntubivuga kandi warasibye ujya kwa muganga? Uzi imvune zo guterera ahantu ngo urajya kurepeta? Uzi kugenda mu mvura ukanyagirwa? Uzi kugenda mu ivumbi no mu byondo? Uzi kugira ngo izuba rigucaneho buri munsi ku kwezi kandi bigera ntibaguhembe? Ntago baguhemba, nta n'igikombe bazaguha, nta n'uzagukora mu ntoki ngo agushimire ngo waririmbye neza. Cyo ukora bagukomera mu mashyi, ariko amashyi nawe uyashyira mu isafuriya. Wiruhiriza icyo uririmba? Uzi ko ibyo uririmba nawe kubizi? Uzi ko utaririmbira Imana? Uzi ko utari umukirisitu? Nigeze mbwira abantu ngo dufite abahanzi baririmba indirimbo zisanzwe izo twita izisi, ariko bararimba bakinjiza amafaranga, barantuzabishinga ntaho muhuriye. Baranaririmba bakabona n'ibihembo muri guma bakanabahemba, bagatwara ibikombe, bakaba bakire, bakagura amamodoka. Hanyuma wowe uririmbira Imana ukaririmba nabi, ari Imana ntikuzi, nta n'igihembo pasiteri azaguha, nta n'inyungu wabikuyemo. Watanze umwanya, utanga amatike yawe, utanga amafaranga atabarika, utanga igihe cyawe, uravunika. Wiruhiriza iki kuririmba? Uzi ko utari umukirisitu? Wiruhiriza iki se kuvuga izina ry'Imana mu kanwa kawe buri munsi? Ngaho kuri kamera, ngaho mu biterane, ngaho iki Imana itakuzi, nawe utayizi, we n'umutima wawe ubizi ko udakijijwe. Wiruhiriza iki se? Wiruhiriza iki se gushyira izina ry'Imana mu kanwa kawe? Wiruhiriza iki se gushyira umusaraba ku ikote ngo uri umukozi w'Imana kandi nawe ubizi ko udakorera Imana? Wiruhiriza iki? Weretse kuruha. Kuki wiri gushyira isezerano mu kanwa kawe? Imana yarambwiye. Ese koko yarakubwira uwo kubwirwa? Uko ubonye abajura murafatikanya, ntushobora gucyaha abajura. Umuntu agiye kwiba uramushyigikira, ushobora no kubimufashamo. Uko ubonye umujura wifatanya nawe, wabona umusambanyi mugafatanya, wicara ubeshyera mwene so, ukajya ushyirishamo mwene nyoko. Ubona abajura mukibana, wabona abicanye ukabafasha, wabona abasambanyi ukabafasha. Ubona wicara uvuga nabi mwene so, ubeshyera mwene nyoko. Ibyo urabikora nka kwihorera, ukibwira ko muhwanye nawe, ngo ariko byose nzabifata, nzabishyira ku mugaragaro byose uko bikurikirana. Nimureke mbabwire baroko, mureke mbabwire bakozi b'Imana, tuzajijisha abantu. Tuvuge ko turi abavugabutumwa batwemere, tuvuge ko turi ababishopu n'abayobozi b'amasengero batwemere, tubireherezeho tubakurure baze, ariko ntabwo uzajijisha Imana. Kandi no ku munsi w'urubanza nta muntu uzajijisha. Abantu tuzabaheza, tuziyoberanya bikundi, ariko ndabizi neza ko hari aho tuzagera tubarane na kirisitu, turi bade, turi babiri. Wiruhiriza iki kuvuga izina ry'Imana ukarishyira mu kanwa kawe kandi wicara uvuga nabi mwene so, ubeshyira mwene nyoko? Kubonye umujura wifatanya nawe, wabona umusambanyi mugafatanya, wabona ibigande mugafatanya. Ibyo byose urabikora nka kwihorera, ukibwira ngo muhwanye nawe. Nagira ngo mbwire abantu ngo Imana iratuzi kandi bizasubirwamo. Uyu murimo w'Imana uravuna, kandi nk'uko bamwe babivuga nta nyungu yako kanya uhita ubona. Niyo mpamvu uzabona abantu benshi bakora ibintu by'Imana ngo nta mafaranga bakuramo, bagashyiramo n'ubugegera bwose bakabuyora, bagashyiramo kugira ngo bayabone. Kandi koko
kugira ngo witwe ngo uri gukorera Imana atari yo ukorera, ukazabura ibihembo by'isi ukabura n'iby'ijuru. Afazari aho kujijisha, aho kugira ngo ujijishe, aho kugira ngo uteke imitwe uzerure ibindaya wicuruza abantu bamenye ko ucuruza, ariko ntugacururize muri korari. Afazari uzerure, urumva, ntibakavuge ngo uri pasiteri kandi waravuze ngo ngiye kuba igisambo kibisha Bibiliya, uzagenda ubibandi, polisi nigufata ufunganywe n'abandi, ariko ntuzajye gucuruza izina ry'Imana. Nawe ubwawe urabizi, wiruhiriza iki gushyira izina ry'Imana mu kanwa kawe, kandi ngo uri inyanga guhanwa. Ubundi reka nkubwire, gukora amakosa bibaho, ibyo byaha byose navuze umuntu yabikora, ariko uri inyanga guhanwa, nta guhanwa. Ntubikora ngo ubireke, ntubikora ngo ubivemo, ubwo uri inyanga guhanwa. Ngo ukajya wirenza amagambo y'Imana. Nimba ari ikintu kibabaje, ni ukumva amagambo y'Imana ukayigisha n'abandi, ariko ntabe muri wowe. Ukajya uhana ingegera, nawe uri ingegerakazi cyangwa uri ingegera. Ukajya uhana ngo abantu bazarimbuka kandi uzababanziriza ikuzimu. Ndifuza kubabwira ngo twirinde gushyira izina ry'Imana mu kanwa kacu kandi ritahakwiriye. Twirinde kuvuga Imana kandi itari mu mitima yacu. Twirinde aya matitire yo kwitwa abakozi b'Imana kandi mu mitima no mu bikorwa dufite dukorera Satani, natwe tubizi. Hariya aho abantu batatureba tumeze gute? Ibyo upangira kuri telefone, ibyo upangira muri hoteli, ibyo upangana n'abapagani, ibyo upangana n'abajura, ibyo upangana nabo, ariko ngo byose ngo izabizana uko bikurikirana. Mureke mbabwire baroko, wenda Imana ishimwe impanda ntivuze nonaha, nta nubwo ije kubikora aka kanya mbivuze, ariko tuvugisha ukuri. Imana ivuze ngo ibyo dukora ibye kubitwikoreza twese, harimo nanjye. Itwikoreza ibyo abantu batamenya n'ibyo batarebera aho dukorera hatagaragara. Ikavuga iti Uwiteka ndabirambiwe, ubaka kanya ntawe nteguje, ngiye kubibikoreza. Tuvugishije ukuri, hitureba ibyo yakwikoreza, nanjye ndareba ibyo yanyikoreza. Ikwikoreje abakobwa wateye inda, ikakwikoreza abantu umaze gusahura ubabeshya ngo ni Imana igutumye, ikakwikoreza abagore bose umaze guta ubabeshya ngo muzabana. Uzi ko umuntu abwira abantu 10 ngo bose bazabana? Ubu se nibura uri umusiramu n'abasiramu ntibarenza 3. Uri muswati se? Ubwo suri igiki? Kandi ngo uri umukozi w'Imana. Ibi twikoreje, ikakwikoreza abakobwa utendeka, ubaga ngo uzabagira abagore. Ikakwikoreza abasore wabeshye ngo urabakunda. Ese ukunda abantu 7 bose se wabakundira rimwe bigakunda? Imana ikwikoreje amadeni wanze kwishyura ufite uburyo se. Imana ikwikoreje abo wambuye ufite uburyo bwo kubishyura. Imana ikwikoreje, Imana yikoreje abantu bw'escro bakoresheje ubuhanuzi ngo yabatumye itabatumye. Imana yikoresha abantu amashyari yabo. Imana itwikoreje amashyari, itwikoreje ubugambanyi, yikoreje abantu ubugome. Imana yikoreje abantu ubwicanyi, ikwikoreje indukuramo n'izukuriramo abakobwa. Imana igafata ibintu ikabyikoreza abantu. Dushimiye Imana ko impanda itavuze nonaha, kandi turayishimiye. Aya mahirwe uhawe nanjye mpawe, ndashaka kukubwira ngo urabikora ikakwihorera. Tugiye kubwira Imana, Imana iguhe imbaraga z'ubutsinzi, Imana iguhe gutsinda ibyaha, Imana iguhe gutsinda Satani. Nibura ukunde uba umuntu uhanwa, utinye icyaha n'igisa nacyo. Nucumura ubwira Imana ngo mbabarira. Niwatakwa n'ikibi ubwira Imana uti mpimbaraga ibi bintu ntago mbishaka, ariko tureke kugotomera ibyaha nk'abagotomera agafanta ko mu mpeshyi. Tureke kugotomera nk'abagotomera agashyushyu k'Inyanza hariya kuri Arete. Tureke kugotomera ibyaha uko tubishatse n'uko tubyumva. Dutinye icyaha, tukigendere kure, kandi muhumure, imbaraga z'Imana zirahari. Yesu yaratsinze kandi ari ku ngoma. Ubwo yageze ikuzimu ntatsindwe, natwe tugomba gutsinda mu izina rya Yesu, kuko kubw'imbaraga ze dufite tuzabaho no mu rupfu. Kandi ntugire ubwoba, wivuga ngo ese umuntu yabaho atabikora. Twabaho kubw'imbaraga z'Imana, twabaho kubw'Umwuka Wera, twabaho kuko dushobozwa byose na Kristo uduha imbaraga. Mana, babarira abantu bawe, babarira itorero Mana, babarira abo wahamagaye, babarira abahungu n'abakobwa bawe. Girira neza abagukomokaho, rambura ikiganza cyawe cy'imbabazi ku bwoko bwawe. Basabiye imbabazi ngo imbabazi zawe zibatwikire,
ukuboko kwawe kwiza kubaramburirweho, ineza y'Imana ntive ku buzima bwabo, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, ukuboko kwawe gukomeye kubane nabo ku manywa ndetse na nijoro. Izina ryawe nirishimwe, izina ryawe nirihimbazwe, bababarira ubeze, ubashyire mu maraso yawe, ubaha imbaraga zo kunesha no gutsinda. Nanjye ukomeze ushyigikire, urambure ikiganza cyawe ku bana wahamagaye, imbabazi zawe zibatwikire nk'urume, igitinyiro n'icyubahiro cyawe kibe kumwe nabo, mu izina rya Yesu. Amen. Ndabashimiye rero, nimukomere, Imana yacu irahari, nubwo bikomeye ariko Imana yacu irahari. Abatarakora subscribe nimuyikore, mujye mukomeza mwandika hepfo kuri comment, hanyuma mukoreshe yamusangiza abandi ibi biganiro kuri Mama Charlene official. Turabakunda, Imana y'amahoro ibahe umugisha. Amen.